twatuze noneho ngiranga hari ibyo ari byose buri wese ndumva maze kwica akanyota nubwo tugikomeza mbere na mbere ndabanza kubashimira uburyo mwitabiriye iyi nama nubwo ntayifata nk'inama nyirizina ni nk'ubusabane ariko uretse ko byose nyine birimo hamwe mbere na mbere rero nishimiye muri rusange uburyo kampani yagiye yungukamo kandi nkaba numva twese twabyishimira muri rusange uburyo tugenda dutera imbere umunsi ku munsi kandi nkabashimira muri rusange uburyo buri wese yagiye abigiramo uruhare haba mu bwitange cyangwa uburyo abantu bageragezaga gutanga ibitekerezo byateza imbere ikindi gikurikiyeho ni uko nshimira cyane umuterankunga wacu Kabirigi nubwo tutabana hano mu mujyi ariko mu by'ukuri yaradufashije ku buryo buhagije kandi n'ubu ngubu akidufasha ndumva rero twakoma mu mashyi tumushimira ikindi rero nagira ngo mbamenyeshe ko bitewe n'akandi kazi nahamagariwe ntabwo uyu mwanya nari mfite muri kampani w'akazi nakoraga umunsi ku munsi ndumva ntazabihuza ngo bikunde ahubwo ntekereza ko twabana mu buryo bw'umunyamuryango w'umunyamigabane wenda nkajya mboneka mu nama rusange ariko umunsi ku munsi mu kazi tugashaka undi muntu wasimbura ku bw'ibyo rero ngira ngo ntawe byabangamira cyane cyane ko n'igihe icyo ari cyo cyose nzajya mbona umwanya nzajya nzankarebaho uko ibintu bimeze murakoze mukomeze muryoherwe ndetse niba hari n'undi ufite icyo kuvuga twakomeza tukaganira kandi cyaba kidahari nabwo tugakomeza tukaryoherwa murakoze banze mu nyongera amashyi umugabo Rurangwa urakoze rero Rurangwa kandi rwose ndagushimiye gusa nanjye ubu ntabwo nkiri mu cyaro njye n'umuryango wanjye mu gihe cy'ibyumweru bibiri turi mu katuze natwe kuba mu mujyi kuko amazu yo narayarangije narayubatse nararangije ubwo rero ni ukuvuga ngo ntugire ikibazo kuko mu minsi mikeya nanjye ndaba ndi umuturage wo mu murwa ubwo rero ndumva nta kibazo twakomeza tugasangira tugasabana murakoze nagira ngo mbaze n'isiguri ubundi ngiye nkaka ntabwo ndi muri kampani yanyu ahubwo naje ndi umushyitsi ariko kubera ko mpaye ijambo nagira ngo mbere y'uko nkomeza nagira ngo mbaze nkwereke umuryango wanjye uyu mushiki wanjye witwa Imakire yita Makurata uramubonye mwamashyize noneho rero akaba na mumuna wanjye nawe namuka mumurebe ntakurigizaho umukobwa wanjye nagira ngo ahaguruke n'abasuhuza noneho rero nyakubahwa Rurangwa jambo nyamukuru nayo mana nshimire umugabo Kabirigi mpamvuze kumvuga Kabirigi ni impamvu ebyiri iya mbere
umutwa twanye mu cyaro ariko ibyiza yankoreye yankoreye ku cyavu yarabanje ampa amashanyarazi njyantu wabona pe arangije amana amazi yo kunywa nanywaga ibiroho buri navomaga amazi y'ikiyaga niyo mpamvu rero niyo mpamvu uyu mugoroba kabirigi muhaye inka ikirenge mu cya data umuryango wacu watanga mubanze mu nyongerero no mugaba amashyi urakoze cyane kubona umpaye inka wibuka ni neza nagiye nkugira mu gihe twabanaga hari iwacu mu cyaro rwose nk'uyu bwatsi rwose n'uyu bwatsi bakunywera amashyi urakoze cyane uri umugabo kuko wibuka ineza urakoze rwose ubundi banyakubahwa mukomeze mu tumwe na ntange ntange ndabona agacupa ntakagura rwose niba na ngombwa tunawuceke umbabarire kuba wenda gushyize ku ruhande nuko nashaka kukumenya wowe ni ubwa mbere nkubonye niba bitakugora ubundi izina ryawe witwa nde njye nitwa Alexia ke ashanti njye ubundi nitwa Rurangwa ubundi nari nsanzwe ndi umwe umukozi w'iyi kampani ariko indi mirimo nahamagariwe byabaye ngombwa ko nsezera muri buriya buryo wumvishe niko nka uzi umupango dufite wo kurangiza kabirigi wowe warangiza ukamuha inka uvare ngo ugure agiye nkaka biriya nakoze byo kumuha inka nagira ngo njishe barucya rwose kugira ngo kuyibona guhaye inka abantu bose bumva ko hari urukundo bakibagiza ibyo mwibaburiyeho nciye mu ijambo ariko mba ntabwo nabitindaho kugira ngo wenda hari nta mpamvu zo kutabikubwira ndizera ko nawe utari umwana urebye mbese mu magambo magufi nakubonye rwose numva ndagukunze nagukunze rwose niba bishoboka ariko ni uburenganzira bwawe kuko wenda hari n'abagutunguye ariko ujye umenya ko iyo ugize neza ubisanga imbere uri mukuru wanjye baretse iyo ugize neza ubisanga imbere wagira nawe ukabisanga imbere wibuke ko yakuvanye n'ibyo yagukoreye kandi wibuke ko iki gihugu gikora kizi guperereza bishobora kuzaba kurusha habi bibi byanyu uragira ngo tujye dukomeza twirukanka imisozi nta kazi tugira nta mpamvu zo kwiruka buriya nabikoze kugira ngo abaturage nyine uzibeshye twumve wabivuze aho si uko abakobwa batatubwira uko uzabipanga nta kibazo yego rata turashaka indi mipango yose yo gukemura ikibazo n'ibyo wakoze nta kibazo turashaka rero
Non, je ne suis pas la sagesse même et mes sentiments. Niba bishoboka wenda nanye nabayizaje. Ne sont pas faits que d'innocence. Ils sont faits de chair et de sang. Bah, urakoze cyane. Twagombye kuganira mu buryo buhagije ariko hari gahunda afite. Ituma nihuta. Kirango rero wenda hari nibejo bizakorohera twazahura tukaganira niba uzafite akanya no problem uzampamagare nta kibazo uzampamagare urakoze cyane reka ntange papa shaka gutaha nta kibazo rwose Bousculer l'ordre de ta vie. Mais je t'aime trop pour te perdre un jour. Alors je te dis que si toi tu veux rester ça. Il vient encore que je serai toujours là, Gararou. Il sourira. Je serai sage, moi. I'm going to go to the house. Tuguseka ngo baye gihwini ugurisha ibintu tugaseka tugakora iki kumbuje kuyibyazamo imiturirwa nk'ingi uri mu cyaro urindaje umva rero kabiri iki nange ngomba gufata umwanzuro ndagufashe ndawufata kandi mufate kigabo nange ntago muzasiga mu cyaro ntago musigayo beke ntago musiga mu gituzo ariko rero ntugira ikibazo kuko nimara gutunganya iwanjye neza naho ugomba kuza kubina ugomba kuza kubina hada ejo bundi kabiri gize ariko tafungure urabona ibintu kuba wambaye uziko hano ari mu mugi we urabona uziko baguseka yaboneka hano ni mu mugi
Mugenda byumva ariko se. Eh? Ugenda umuntu yanetse amahara ngo. Kuko ntari narembye kwamba. Ngawe we. Ntampfu rero ugomba kurata gatuza. Wowe se ntugafite. Burya amagi. Burya inkoro z'ihene. Inkwa n'amata. Amata. Y'inka zanjye. Awaru. Tuje cyangwa. Awaru baba. Takubizi iyo ndi kumwe nawe mba numva ndahunakagombye kuba ndi ikindi rero urahara akaririmbo namaze gutegura tuzabyina mu gihe cya mariage reka kugira ngo nzi kubyina bya bindi tubyina twasohotse se gusa buriya nzi n'ikinyarwanda yehe mwaje munyurarembo we nawe urajya wikiriza no kumva no nkwereke ko tuzakabyina Ako shirifu teni nje soko kunda mafranga, kuchichini kiosa chama franga mvuze, uchijiri chivazo.
ndagiye uzashaka undi mushoboka ndakabya nkanjye. Kuki umuntu yakwaka ikintu amukunda nawe amukunda ukumva ko utagikora? Nta kibazo ariko nuko utanyumva. Alexia! Ugiye? Ndakubwiye ngo nibuze ubwenge utankurikira. Ushaka amafaranga nagusabye, ibindi tuziyungira Dubai. Tu vas m'oublier. Ce n'est pas de ta faute. Et pourtant, tu dois savoir. Kabirigi tukugira inama ukanga kumva. Ureka kugurisha imitungo yo kwivuko warangiza uti ngiye I Kigali. Ukagurisha ukajya I Kigali. Ukaba upfanya n'umugore wawe Kabirigi. Waranze inama tukugira nawe ugapfuta tugishije inama. Kabirigi tukugira inama ukayanga kwanga kubahiriza inama kandi uzi ko intege rya hano y'inyoni ubona ukuri mukuru wacu kandi ukirengagiza ko akatari amagara bagaha usereba ubuzima ndimo inzara inyota. None bibaye ngombwa kubanyoherereza urubyaro rwawe abana batatu n'imibereho mfite ntariho ndiho ntariho. Kabirigi. Ubuvandimwe butajya inama. Umwungurane ibitekerezo ababifite muri gahunda muzandebereho Thank you.
ibane we kaire tundi ngiarugama ubuzima bwa kabiri murakoze cyane nkaka rero umva cyane ngira ngo iki nicyo gihe cyo kugushimira bitewe n'igikorwa cy'indashyikirwa wankoreye umwanzi kabirigi ubu nta kibarizwa ku isi y'abantu bitewe rero nibyo wankoreye uretse buriya bufaranga bw'intica n'ikize naguhaye ubu iki nicyo gihe cyo kukwitura cyangwa se kuguha ingororano y'ibyo wadukoreye niyo mpamvu naka kabari tukaguhaye nabyumvikanyeho na madamu hari ikibazo nta kibazo rwose yitwicaye munsi turakakugabiye ariko noneho sinabyo gusa hari n'indi nzu iri hariya hakurya tugomba kuguha ari nayo uzaturamo ukabamo inzu ebyiri urazimpaye nabyumvikanyeho n'umudamu nguyu twarasezeranye nta mpaka zirimo nta wikuburanye urabona yuko wageze mu mujyi waguzemo n'ikabutura mu mafaranga naguhaye none se iragukwiriye ariko cyane rwose mwerekeze igera ku birenge ubu ngubu rero ugiye kuba umusirimu nta n'umuntu uzaguhiga muri kano gace ubu ngubu rero ubaye umusitari muri aka gace ntawe uzongera kukuvuga umva umusitari umusirimu wujuje ibyangombwa mbashimiye n'umutima wanjye wose kandi ngira ni uri umuntu w'umugabo agisatisane uri umuntu w'umugabo murakoze cyane n'ibitarinze tuzabiguha ndabashimiye cyane nushaka n'uyu nzamukugana ubakandagire urakoze cyane Zehe rero isezerano ni den. Washaka kuvuga iki bwo? Uretse ya mafaranga na kakabari na guhaye. Kakari ka ku centre? Iyi ni yanzu yanyuma. Ere nzajya mbamo. Ubu ni ukuvuga ngo kubijyanye n'urubanza rwa kabiri giturarangizanyije. Harindi den. Ndagushimye cyane. Harindi den. Hayo kwese ko mpeje inyuma nino kujyana imbere nkareba oya sinibyo gusa ntabwo uzahaba wenyine nagushakiye umuntu uzakumenyereza w'umugore se cyangwa umugore uzishakira uwawe ndagushakira umurinzi uzajya kurinda uryame utuze nkumurikira ibyawe hari uko nta umuntu uguye ahashashe Matipa, intere. Ako jenda ngaka barakize ko? Damarara. Ngaka jenda barakize ko? Damarara. Ya. Hayo mwana televiziyo. Dode se. Iyo udakora iriya misiyo. Ubu ngubu bibore kuzabigera. Ntabwo ushoboka nabwo rero kurayisa. Yarira. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Ya. Ngiye bisa nicare mu ntebe zanjye. Uwo muzana amahoro. Nuka nisinzira. Urakoze. Thank you.
aregisi yabura kuko niwe mukobwa nyine umukobwa ukumva mama amafaranga gusa hanama nzima yangira umukobwa udashobora kuguha igitekerezo cyubaka byose ni njye Aragisiya ni umukobwa mwiza ariko se umukobwa urangwa n'amafaranga gusa igihe cyose ni ugusohoka n'amaparufi n'amavuta ahinzi umukobwa tudashobora kugira icyo dukora tudashobora gupangana umushinga ngo awumve ariko se buriya ubundi amafaranga namushyiriye kuri konti buriya yarayarangije ku buryo ageze aho kumbwira ngo muhe ayo gukoresha imisatsi ndakubwiye ngo nibuze ubwenge utankurikira ushaka amafaranga nagusabye ibindi tuziyungira Dubai iki ni ikibazo gikomeye cyane Imana yonyine niyo ikwiye kubimfashamo Uracitse umutwe bakawumanika mu giti inyoni zikaza zikawushinjagura zikawutoragura Satani ntabwo yakongera gushuka abantu ariko uko mwari mwungeze urayibuka iyo mpamvu mumwe ngo Satani ni umugome nawe yimbungeze anteranya nawe ariko mwari mumukire cyane munziza ko ni nkaka nkaka ko ni umukire urayibuka burya Matiyasi mfata umwanzu reka nkubwire niyo mpamvu nayikoze Ngo binyeke turebe rero. Ngo binyereke se. Hagiye gihinduka. Kaka boss. Ko mumbegera buza ariko muza ko n'umukire. Kubona nje na nkaka mu kabari. Ni ngo metse nginyoga kaka. Sati rero sati sati kabisa. Nkaka. Nje ndi umusaza w'umusore kandi byose igihe kimwe. Akuye ko narenganaga. Narenganaga burya. Ariko se muzima. Uzazuza wisindira badutaye mu rugo twenyine. None wajya mu ngire. Ugira ute se ndwe hari icyo kurya dusige? Ubu se kubiza inyare ikintu naranye mu mufuka cyangwa hari ibiryo byaremo? Ku buryo wambwa ko cyangwa bizahera? Washakaga se ntongo se amabuye noneho muyasaguze kugira ngo mwumve ko nateka amabuye agashya mu karyo. Abaye dutaye igihe cyo gusinda. Nta no kubaha data ko. Eso. Nga kwareme nyu ako ke nakubwira ngo wakunya ngo nsiga inzoga aho gusiga inzoga mu kabari nasubira umva wirinze haguruka tugende njye nagiye mfite cyo guta ntaha ndagusanga mu rugo njye ntabwo nagusiga ngo ino tugende urashonje urashonje so shonje ntabwo ari wanjye kubwira ngo noneho dusangire byeri nawe ari kuzaba umugabo ariko mwana avuga ukuri nureba uyu niwe Kim ta Kim muri twa dupfubye ndera nyine uyu niwe Kim ariko afite ikibazo
Ibyo byo nabyumvise? Eh kibazo nyina afite. Imana izamwijana none se nakore. Uri kundi nzamwe no tugende. Nabwo musiga muri aka kabaye. Kimutuza. Musiga umuntu umugabo nkanje mu kabari nge. Nganga igira uti nkangaka. Nkangaka. Eh ngaka we. Ngaka. Ngaka. Ngaka boss. Ngaka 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 boss. Rimwe abiri atatu. Nganze ukwanga nganze ukwanga we. Umwanzi wanga nkaka. Waretse kungorokaza tukagenda bahana nge ndipo tahanga. Ariko akumise umwana uko umuntu. Umwana aratakenza rari. Avuga ko kandi koko nabashitse ne bose buriya nyine ba Ariko mwere kika nkaka rero sasa. Bahunduzi. Eh haka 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 boss eh boss tiene que recuerda que eh na amafaranga yawe nchaka yigumanire rwose ujye kurasha ko rwose eh jamu ujye kura kwa muri turayi na amafaranga yawe nchaka yampanda imbere na amafaranga yawe nchaka dafatari na amafaranga yawe nchaka nakindi Utuki. Na amafaranga y'icyo. Kandi avuze ko ashonje. Wowe ntacyo ufite wowe muri iki. Kamundi faraje kure kujya avuga uturaye. Na amafaranga y'icyo. Ni menshi. Dore na shaka ni 2000. 25. Na amafaranga y'icyo. Hi. 25. Ahubwo wasinze. Ni 500. Singaya? Eh. Nani 500. So yareba? Nani 500. Narahumye nimba 500. No neho kube bite nakubwiye ngo na amafaranga ye dushaka nagumane bitu. Turashe kunya. Umva muze nungo na data twara mubuze baramugumane niba gumane ibyabo byose rero. Na amafaranga yabo dushaka. Akazi kali n'umwana wako. Aka we nago nakubariza umwana. Bari mugiye umaze kwigira umusinzi utaza usindira kugira ngo nawe tuzakubure. Tugende mugiye umwana wawe mugiye. Imbere rero none umva akunjyana nabi. Tugende mugiye umuntu wibye. Ntukangura. Kireka mu. Akagapapuro sinagakuye mu isakosha mama cyaje bagiye kumusikengura. Ni kanditse cyose ngo muzirinde inshuti mbi nkabahangaka kuko zishobora kuzabica. Nibyo? Naka. Naka nyine. Uti? None se nibande, none se singibaho byanditse. Naka. Naka ni wowe ushase na nyoko. Ni wowe ushobora kuba ari sese na nyoko. Oya. Naka we zuko bagiye kugenda. Urabizi nabyo? Ibikize. Naka ntabwo acika. Naka nimba ni wowe wakoze ibintu ntabwo acika nimba. Uramugira uteze? Naka. Uramugira uteze? Ndamukokorere yanga. Mama w'Imana namumenye nda. Niwe urabizi neza? Dutahe.
Ariko se kune ni kumwe na Matias mwindikiranyije tuma gacupa ya ndetse akanambyinira imwe zamukizwa niki aho byanjye na karugine bizamenyekana we Sugonya Lauda Niriki se nibiki umva iki se wamwi Irirameninda ariko ndarengana Irirameno umutwe bakusobanura urupfu rwa kabiri gi kabiri kabiri yaje kiyange cyane muri akabiri gi kugira vuba kabiri kabiri gi yaje utiyange konse rimwe ndamwiza kuri Kabiriji. Oya, Kabiriji rambwirira ko. Oya, ndakubwiye ko mbeshye rwose. Kabiriji. Kabiriji nshuti yanjye. Wabaza n'abavandimwe. Oya. Okubundi uri kuvuga iki? Kabiriji. Kabiriji. Genda rengana rwose. Kabiriji nshuti yanjye. Wabaza n'abana hanga bose. Turi kuvuga. Ntabwo ngenje gucaka burambeshye rwose. Ubundi se si iki ngiki kiba cyabiteye ko. Kabiriji. Duta ariko. Asungu arambira arambira arabinso. Mugenda wakwihanganya kuko tugatare mukuru. Genda rengana. Sasa mwaka kabari. Nimukanyize ko ndi umukire. Mwumvuka abantu bose ari ngewe. Duta ariko. Ntabwo nagenda ntamurumye kabiri iki. Tugende yuno. Ariko mwamunyije umugozi. Ubu ndagira iki koko? Muzagira iki? Ubu ndagira iki? Ubu ndagira iki? Ubu ndagira iki? Harya murabona ngo ubuzima tuzabona kugeza ryari buzima n'ubu koko twaremeye tujye kuzikirwa n'inzara muri urugo rwa Pamudogo ngiye kabisa nsigaye mbireba nkumva birancanze ese sha tuzakora iki nese dukora iki koko Je sinzakomeza kwicwa n'inzara. Naci handi kuri rwa rutoki rwa gagakecyo. Mbona migitoke nge nzagendanye kabese. Ariko man, ki uvuze ngo iki? Icyo navuze utumvishe se ni iki? Ngo uzajya kwa gagakecyo ukwiba igitoke. Sibyo avuga su kuri? Ako. None se umuntu azakomeza yicwa n'inzara. Mureke mbabwire, murazi ko mwese mbaruta. Basi munyumvire. Nk'abantu nduta. Murabize urupfu rw'ababyeyi bacu kuno rwagenze. Twasigaye hano turi mpfubye turi kumwe n'umusaza data wacu pa mudogo murazi n'umukene n'umusinzi nta na kimwe urimo kumva mumbabure natwe tudapfa n'abari twe basize naho umuntu twishwe n'inzara bwo zakora iki nako twakwicwa n'inzara imana yakiza ubusikari umunsi kimu bamufashe nawe bakagucishaho umuntu w'umukobwa imbere y'abantu wibye ndu umuntu w'umukobwa serega ku ngirwa umukobwa nuko nariye ntago uzi ko umudogo uva mwitako Nge rwose wapi ibi ntago nabiva mu kinanje ubu nta kintu nzongera guca ubusibi ngi burabona twaze ahubwo nibireka mbizomo ntanu mana ya tabaye ko kazi kanyu nenda babwiye
Raina, suri mubiki. Ntabwo nyumva. Vanishwa bibi vanishwa munyumve. Uranyumva cyangwa ntabwo nyumva. Hari sibite, bitese bite bite biki. Shira parfait yanjye hano cyangwa mu mafaranga wigurishije. Ufite ndite umuki. Parfait naguhaye rurango ari yanguye ntayo si. Parfait yahese. Warayigurishije cyane wigurishije tereka hano amafaranga cyangwa umva wanyibeshaho cyane. Tekereza neza washize njye ureke kunzana nk'ibyo ngibyo. Reka nkubwire rero. Iyi parfait ntabwo nshaka kuyikorera. Parfait y'amafaranga amadolari 500. Wari unayikurekera ku busa. Ese ubwo urwasere ruzana muri urugo ntasa. Nabya rwaserera. Ma parfait yanjye cyangwa mu mafaranga wayigurishije. Vanira nduri mu rugo uranyumva neza. Njye ntwara parfait yawe. Ibyo wikora byose. Ntabwo parfait y'amadolari 500 njye nshaka kuyihorera. Amadolari 500? Oya. Umva, mbira mu rugo soka. Umva mubwire reyi. Niba nayikurekera iyi parfe, uzayishye. Njyewe, reyna mfata parfe yawe. Soka ibindi bivuga wasohotse. Urangiva neza. Aho na mugenda. Ese ugenda ahubwo ari wowe. Kantu kakaje. Cyeshwa hashira butandukane ya rugo. Umva. Mama. Soka vuba. Nta soni mu rugo rwanjye. Kikira gusa. Turi magana atanu. Murango wowe yego ngiye kugutiga itego mwereke ko nawujana rwanze ubundi se Rwanda ubundi se iki kintu raki shiramo rati gende ntabwo cyeza reka nkora simurayiro kwabgana pe reka mbare reka nawujana ari kwa mushaka kuteri Rwanda ba yego gara gukangura mukaka ikunda nyirahira murase ndakurasa kugeza usorose yaje tora ku rusoro ishe ari kwa soka kanje yero wowe gukunda mu tujye waririmba oya wowe uri gukangira tangiye gutuso wamubonye nawe abigize ivumbi cyakigabo nkaka ibihene bye ariko nkakanya gukokorwa mana ati ndazigize ndazikoze uri kumva abapagasi bahita banyirukanga abapagasi bakapangirwa amapingu samana bakapangirwa imihene
papa mudo byuka mwere ipanguye ibiryo na sa mwana wanje we mwana wa akiri ibiryo ngawa ugira ngo sinje gukuza na malaria oya hangana Mavuna moto na mvuna gwe. Ndahuriye. Semana wa. Bibi nuko kwa bikuru. Cyane neza. Wowe rye ndakubwira aho byavuye. Ntabikuye kuko. Banza umbwire aho bikuye. Irire ndakubwira aho byavuye ntacyo. Ko nzi neza uri amuvuna moto ko neje inzara. Naje nahageze ngo aho byavuye se byavuye ntabwo byavuye mu murima wanjye. Mwangegera mu. Doko mu mwabatinda. Mukecu sanze rwose ndimo kubabaza. Ntabwo se byago byambayeho koko. Rwose usanze ndimo kubabaza aho byavuye. Nta na kimwe rwose ndakuza mu kanwa. Nawe urabibona. Ntabwo ari byo mwatukuye mu murima wanjye mwangunze. Wande se wabonye mu murima wawe. Yego wenda wowe sinakubonye. Ariko bya bigori byanyu ngo ni kimwe na kare. Ehehe. Genda gakeya mu kecu. Ntabwo bavuye gusenya bagahita bajya. Umunzanwe muri urugo no kuvuga amanga mburi sishye. Tuzabyiba kongera tubyibe. Nundi se ko tubasaba mukabitwima. Eh? Ugatinyuka ukavuga gutyo koko uzi ko wakoze n'amakosa aho gusaba imbabazi kimunyamara mw'abana mwe murananije aho ntabwo ubyiyumviye nata mukecu buriya nyine kubyara nabi nawe urabizi ihangane kubyara nabi iki ubwo uri muroreha muri icyo gihuru cyawe ngo ni igifu ibyo utazi aho byavuye nawe urabizi uri umubyeyi ahubwo ubwo tuzagirana amasezerano ndebe ku buryo nabikwishyura rwose none se ko ntawabisubiza mu murima ariko shaburete hari igihe nza nakoreka nigende ora rwose wigira umujinya ngendere rwose nzabikwishyura niko koko irire rata papa irire ntabwo tuzongera kwiba rwose ntabwo nakirya ntabwo nabirya nkimara kumenya ko ari by'ubujura irire nta kibazo n'ukuri ntabwo tuzongera kwiba niko kwi ugatinyuka ukabivuga nkaho wakujijishije gusa nyine ntabwo tuzongera kwiba reka ndeka kubababaza mbere ijye ku buryo kuko mwaravunikiye ubusa ariko rero bibabera ubwa mbere n'ubwa nyuma ntuzongere bana banjye ndebera n'utuzi sha uryoshye bite ibyo mwana wa mwarebye uturyoshye Matias. Yes. What did I want to go? Where is it? Matias. Matias. Usanze nanjye ndimo nambaranya ngiye. Ari inama ngo tugiye kujya. Baruncitse none. Warura aho sari kukomeye. Amugabo donare. Cyanjye ne. Cyakora Herutse kubyumva ngo wa mugabo nkaka yaba arakomeje kongera kuguhohotera yewe noneho ngo icara aho mbere ariko si umugabo ariko umugabo ko mbona amaze kwigira akara akajya he
Nugere do nka kangeza ha ahari ko do eh ari ndakunkura mu yokotse dore ku wa mbere w'icyumweru gishize murebe hari kamabuye hari wani ndahabona kuri bya bisimbo byanyu tuye wari wahinze hari ndakubwa ngo zira zaheneze zaraje zihera kuri twa dushyimbo twanjye nahara nari niringi utugore zihera ku murongo zigegena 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 zirangije zihasega rwose ye yewewe zigira intabire neza neza umubajije ati ki yaje nk'agatere na baba pagasebe ahera ku murongo do barakunyuka uwa kajwiga ntashyira hasi abanyubamyeho urabizi n'ibiro byo urabizi ko giteye nk'umuvure wubitse narandabizi yawe we none afite umupaga ariko do urabibara urabizi warahuye muhungu bizi n'inzara nibyo gusa se yaraguhitanye wowe kanyagwa we nta mpyiko nzima mfite do birumvikana ndeba do ndabona haranatumbye muhungu yawe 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 ariko sura mugabo ko mbona agiye kwigira akara kajyaye uzi n'iki nde ngiye kumushakira bunzi ngiye kumushakira bunzi kumushyira muri gacaca mukamurega niko bimeze oya we nkubwire ngo nararamvuye ku isi none se ubwo tuzakomeza kwihanganira amafuti ye yahita yumva ko ninjye wagiye kumurega nkamujyana mu buyobozi kandi buriya ngo ikintu kimubangamiye ngo nuko ndi kavukire naho ubundi ngo mba nari mu yimbi bikera naranazimye umva wari mu yimbibi numva nawe ra none ngo mujyane mu buyobozi ntabwo namukira barabapagasebe n'abakizwa n'iki ko bampitana ese sha tuzabigenza dute koko ubwo nyine amaherezo imana nibona ikabona yuko akwiriye kuva kuri nose tuzashimira imana naho kukudiha ahubwo ariko se ubwo ubundi ahanini ukabona mupiki dupfiki se cyahehe nyine ko ari ubwo nyine ntubwabwiyemeze ubwo ngo ni umukungu nahasha ahubwo gira uti ubutaha none bazakukuramo umwuka ibyo byo niyo gahunda ahubwo kuvuga no gutaruka nyine kubera ibyo byago nahuye nabyo ndabyumva ubu iwanjye inzara iravuze ubu iravugiriza pe birumvika ubu ibishyimbo byanjye dore biba bigeze nk'ibi ngibi umuntu atangiye kubyibura kubona agashogoro ibi se byo kintu ubona ko nabyo byarangije akabi gusa ndagusaba ubwo rero nari nkuganya umuvandimwe nagira ngo ngurize uduhumbi dutanu cyangwa icumi zayakwishyu Matiya irangura bizi ko ntakwanga nzajya ku kiyaga ndobe ifi nzigurishe nkwigenda nkwishyura nta kibazo rwose ariko abana banjye baramuke Matiya rekeraho kugira icyumbwira kerekeranye n'amafaranga ndakwiyiziye we ndakwiyiziye ariko nzaruba nkwishyura oya twarabanye ahubwo dore icyo ngiye kugukorera nyine nabwo kubera abo bana uvuga uti baburaye babwiriwe bagiye no kongera kuburara ngiye kuguha ibyo ujya guteka ugenda utekera abana nanjye sinakwemera ko abana rwose bicwa n'inzara ariko numva se ubundi ko n'amafaranga nawe iby'amafaranga byo byihorere wenda rero nose n'ubundi n'amafaranga ko ari ukuyahahishamo ibyo kurya by'abana ariko rero Matiyasi twumvikana ndakumva nzakwishyura rwose ntugire ikibazo gusa ugira ngo nacika ahangaha ndakuzi nahacika se nkacika no kukaba rwose ariko niko wumva se nakagase no kugasenda kugira ngo ibyanjye wanjye n'ibyose n'ibyagize ariko uyu mugabo noneho ni gatumwa wowe nibyo nakwemereye nturabibona urashaka n'ibindi icyo nzi ko kuri umugabo se gusa ujye wibuka ko ubu ngubu abana bawe bagiye kurara bariye kubera njye kandi ntarababyaye ujye ubyibuka Matiya ibyo byo ntuzangure ngo nkwiruke inyuma kuko urabizi uko byagenda uwakajwiga urabizi ko reka mbwire goderiva goderi enda nkureka icyo nkorera bagiye kurya ngo kandi ntarababya mana enda nkwereka icyo nkorera
Gira bwangu se ndabona imvura ishaka kugwa. Godeliva. Enda nkwere cyane cy'unkorera. Eh se Godeliva burya arimo. Asubundi Matias. Ndavuze ngo fata akadobo hariya uyu mugabo umwuzurizemo ibishyimbo ajye gutekera abana ngo baburaye banabwiriwe ukuruzuza hanyuma ujye kumukurira n'ibijumba ndetse n'amateke ahubwo ndetse umuhe n'ibigori yokereza abana be none se akadobo ko numva ari kanini waretse twamukumira mu biro aya nta kibazo akadobo wowe nawe muragereranya n'umurengereza ibihumbi bibi bibiri nasa amafaranga wayatanze twabivuganye wa mubyeyi kabirenza wa mugore we ibihumbi bibiri twabivuganye kandi azanyishyura mu by'umwe bibi bibiri bibiri rwose maze rero Matias ndakumva ubwo nguherutsa ha ubu uje kubimbwira oya ubizi se ntituzaruhanye urabizi oya na ako subo nacika hangaha tugenda tugenda genda ariko se agasenda wagenda ngatwaye genda wa mugabo we ibyo murabivuganaho na urusenda narwo baguhurwa 300 tugenda yarange kuguha dore gondere acha rekoda nakumva uramenye ntutinde yo muko zo kunyutsa no kugasenda ntwazana gutwaza wa mugane Cari, tu jadi dua hari kurang. Ubu guhabaye mutoko uyu munsi ntago bawe ne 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 ne